Mudahwema kuduha ibyuzu iteka ryose, mukatuba hafi cyane kandi mutwerekera wato tutazavaho tukabaza rubebe, tukabatenguha, tukibera intati. Ibibaranga ni urukundo, imbabazi nyinshi n'impuhwe nyinshi, no kutuba hafi muduhumuriza, twajya gutsindwa mugatabara. Murakarama ababyeyi beza. Nimwe tubuto tutarumbye, nimwe mitako itazima izuba, nimwe nyange zibereye ijisho, nimwe rebero ry'imigenzo myiza, mukaba ibihozo mu bihe by'amage. Ibyo mwaduhaje ni byinshi cyane, sinabivuga ngo mbive imuzingo, kuko rwose biruta impingo, ntibyanakwirwa no ku muzingo ngo ayaba bavuga nabi mu ngo. Kwitonda mukaduha urukundo, tugashishoza, tugatemba itoto amatama yombi, tugatera intambwe zigana heza, tugakamirwa udateka tugatekana, nibyo binteye kubashima none. Mwadutoje ibizira amahamba, urukundo murudutamiriza uruhanga, ngo dutere imbere kwa gihanga, ngo maze twimakaze ubuhanga, ngo bityo tuzavemo abahanga. Ubwo mwadutoje buraturanga, Imana Rurema tuzi kuyisenga, Rurema nkwashi turayihunga, ubu aho turi hose turiranga, kuko twatojwe n'abahanga, nabo batojwe n'umuhanga. Narabitegereje nk'Abanyarwanda mugira ibanga ryo kutaganda, nubwo mwanyuze mu bihanda, umwete wanyu wabaye umuganda, isengesho murigira umuhanda wabagejeje ahaheza habahaye kwanda. Babyeyi beza mwe mutubyara, mwokabyinirwa n'abo mubyaye, turabakunda mukaturusha, ishema ryanyu nitwe mubyiruye, mukomerwa yombi, mukamirwa yera. Icyizere mwakituremyemo turatuje, icyiza n'ikibi turavangura, icyerekezo tucyumva neza, icyemezo cyacu nacyo ni cyiza, tuzabaho umumaro byanze bikunze. Mwaragakoze n'ubu mukigakora ntimwikoraho, mwe musekura buhoro mukanoza cyane, icyuya mwatubiriye si icy'ubusa, intambwe mwaduteje zifite intumbero, dore kaminuza ntituzikangwa, ndayivimvira nta muvundo, ntacyo twavanga hasi. Ashima Imana yabaduhaye. Babyeyi beza batari bito, ineza y'Imana ibagumeho, rugabagarike ibiganza bagabire, mwishyuke iteka mu rutubyara, muzaguke mukwire isi hose, tuzabakunda ingoma ibihumbi. Amavu yanyu ntakabure amavomo, amavi yanyu zirimo amavunane, imperezo zanyu ntizikaburemo amavuta, no ku ruhimbi ntimukahabura yera. Banyaguhanga akanama kamuye, mbifurije umutako utazima izuba, imigisha n'abagisha, ubugiri n'ubugingo. Mwuka byara mubyagije nyinshi mwe, murakajya mu ijuru, nicyo mbifurije, nimba mbatutse namaze. Muragakundwa kandi mukundwe, murakabyara mubyagije nyinshi, muragacutsa imikurira mwonyesha imitavu, umugisha w'Imana ubahoreho. Yari uw'inganzo yagize inganzwa, uwo mwahetse mukamuha ibere, ubakorera mu nganzo mukanezerwa, impuhwe zanyu Jeannette. Murakoze. Amashyi menshi, amashyi menshi. Icyo Kinyarwanda ngira ngo ni Porofesi Nyampamvu wakivugaga mbere, niwe wakigishaga, none numvishe abandi barimo kumukorera mu ngata rwose. Jeannette, urakoze. Urakoze, yarakoze.